Dr. Léonard Nduwayo turagusuhuje tuguhaye ikaze kuri radio rumuri urakomeye Yenda musuhuje nawe Jean Claude muri Bavi Ya urakoze cyane Didas Gasana turagusuhuje nawe uri mu gihugu cya Suède murakomeye hakuryaho Ndabasize nagibwa na Jean Claude mu ndabi turakomeye hano mu Suède tumeze neza mukoze cyane Ya urakoze cyane murakoze mwembi icyo mbahamagare rero ni ukugira ngo twumve mu bihugu bibiri uko bahagaze muri iki gihe nuko bitwaye ku bijyanye n'iki cyorezo cya Covid-19 Dr. Léonard Nduwayo wowe uri mu gihugu cy'Ufaransa uri mu birometero nka 50 uvuye mu murwa mukuru wa Paris uri mu ntara bita Uwaze uri umuganga rero ibi bintu bya Covid urabimenyereye ndetse no mu bitaro ukoramo ushinzwe by'umwihariko rwose gukurikiranira hafi ibijyanye n'iki cyorezo none mbere yuko tujya muri Suède docteur watubwira muri iki gihe nko mu gihugu nk'Ubufaransa urabona ko basubijeho iri gahunda yo kugira ngo abantu benshi bashoboka bagume mu rugo babishoboye hasohoke gusa igihe hari impamvu murabona byaba muri iki gihe biri gutanga umusaruro no kuvuga biri gutuma iki cyorezo gikumirwa kurusha uko byari bimeze nko mu byumweru bibiri bishize ikibazo cy'icyorezo nagikurikiranye kuva kera kuko mbere yuko nza gukora hano n'ubundi aho nakoraga mu bitaro biri mu burasirazuba bw'Ubufaransa babyita ngo Grand Est niho indwara yanaturutse mu Bufaransa rwose twarakubitse cyane kuko hari abantu benshi cyane bari barwaye n'ubu rero ubushinzwe ishami rishinzwe kwirinda indwara no kwigisha abantu kumenya no kubana nazo cyane cyane iz'ibyorezo cyangwa se izandura n'izitandura icyo kibazo ndakizi rero ubu ngubu aho tugeze iyo bashyizeho ya gahunda yo kuguma mu rugo ni uko izindi gahunda ziba zahanagaye iyo abantu bemerewe kuba mu rugo bituma virusi idakomeza kwidegembya noneho abantu bakomeze kuyandura ibindi bintu byarakinaniye none icyo bituma twongeye gusubira muri guma mu rugo Dr. mbere yuko mbaza Didas Gasana uko byifashe n'ingamba baba bafashe muri Suède uko abyitegereza kuko Didas Gasana nubwo muri iki gihe ari umuntu w'impuguke mu by'amategeko ariko yanakoze n'itangazamakuru bivuga ngo n'iki gihe arakurikira cyane none Dr. wabwira abadukurikiye yuko nko mu gihugu nk'Ubufaransa murabona imyitwarire n'ingamba zafashwe biri gutanga icyizere ko ubuzima mu minsi iri imbere bushobora kongera kumera neza iki cyorezo kigahashwa muri make ibihugu byinshi byo ku isi ntabwo byafashe gahunda zimwe natwe nyine ubu ni gahunda yo kuguma mu rugo ariko nk'ubundi za Suède wo mu rugo Gasana ari busobanurire bo baretse virusi irindegembya ibyo muri ku gifaransa babyita ngo immunité collective ni ukureka rero abantu bagafatwa noneho nk'abantu batoya cyangwa se bafite ingufu noneho bakayirwara noneho bakagira abasirikare bo kurinda bo kuyihasha ibyo bita antikoro noneho virusi ikagira aho yongere kubona abantu ifata ibyo rero ntabwo ariyo gahunda twafashe ahangaha kuko nyine ni virusi tutazi neza ntabwo turamenya uko ikongera n'iki kandi n'abantu bayifashe abantu benshi nta mikoro bagira ntabwo basirikare bagomba kuyifasha ntabwo rwose ibyo bityo imizasho collective ntabwo bityo bituma abantu umuntu ashobora kurwara iriya coronavirus ashobora kuyifata inshuro ebyiri cyangwa inshuro nyinshi ibyo rero byo muri Suède nabo bafite abantu bapfushije ariko rero imizasho collective twebwe ntabwo aribyo gahunda twafashe mwebwe mugenda mubikurikirana muba mufite imibare muba mubona uko bizamuka n'uko bimanuka mu Bufaransa wabwira abantu yuko mubona ibiteganyijwe mukurikije abo mwakira mu bitaro abakira abataha bagira bate abasuzumwa murabona mu minsi za bizaba bigikomeza kuzamuka cyangwa bizaba bimanuka
ugala dufite no nese nuko ubundi baho tugeze aho twari turi mu kwezi kwa katatu kwa kane nk'ubwo rwose umunsi w'ejo hari abantu 2826 bari mu bitaro abari mu nzu y'indende ni 2230 urumva yuko tugeze aho twari tugeze mu kwezi kwa katatu n'ukwezi kwa kane rero dufite ubwoba cyane yuko ibyo bita mu gifaransa ngo pic ni ukuvuga nyine mbese ko abantu bashobora gufatwa cyane muri uku kwezi kwa 11 mbese mu matariki ya 15 y'uku kwezi mbere yuko tujya muri mu bukonje bwa Covid nibwo badufite rero ariko rero twizeye ko gumino wenda muri uku kwezi kujya guhera tuzabona bitangiye kugira ibimenyetso by'uko abantu bafatwa bagenda baramuka. Ya urakoze cyane Dr. Mukayanda kugarukaho noneho numva icyo wagira abantu inama kugira ngo bakomeze guhashya iki cyago tuturiwe dusoza none Didas Gasana muri Suède habwo bo bafashe ingamba zijyanye n'ibi byaguma mu rugo none wabwira abantu yuko ingamba bafashe zite zitanga uwuhe musaruro ukurikije uko ugenda ubibona umunsi kuwundi Dida urugozi cyane bwana se bwana Mwendehabi Sweden yafashe ingamba z'uko donc Sweden yubakiye ku kizere cy'abantu yabwiye abantu kwirinda gukoresha icyo bita social distancing gutandukana n'abantu kuba abantu bategerana hanyuma ifata ingamba z'uko abantu bagomba gukoresha bireba ibintu byo kugira gukaraba intoki ibintu byo ngibyo ariko ntabwo ugize ifata mesure zikomeye cyane nk'izo bafashe mu France cyangwa mu Bwongereza udupfukamunwa muratwambara ntabwo itegeko ushobora gukambara ubishatse ariko utabishatse ntiwakambara njye mbona mu Faransa ni mutakambaye ngo mucamande ariko inahanga ntago bihari mu munsi ntago bihari none icyo hano icyo gahunda hano twafashe nuko umuyobozi wacu ushinzwe epidemiology yaravuze ati twebwe tureke abantu icyo bita folk immunity donc abantu bubeke immunity contre ino virus kugira ngo tugize arangirira nkuko yananye ukanya bivuze nabwo tugize arangirira ese uzafungira abantu mu mazu utazigiye virus arangirira amuhereza azabaraye aravuga twe turavuga tuti reka tureke abantu bagire resistance kuri ino virus abapfa bapfe ntabwo nibyagenda tumaze gupfusa abantu 622 kugeza uyu munsi 622 urumva ariko ukoze komparezo n'abantu bashyizeho izi meze z'udupfukamunwa cyangwa se n'abantu bavuga baguma mu rugo ibyo mu Faransa wasanga mwarakubujije benshi kuruta abiwacu niba mwumvise neza Dida uvuze yuko muri Suède hamaze kwitaba Imana abantu 632 bitandatu na makumyabiri na babiri urebye ugereranyije n'ahandi burayi si benshi kandi mwebwe nk'uko uri kubidusobanurira ni nkaho bavuze bati uzayirware abenshi niba nayirwara bizaba bibaye nk'urukingo nuko nguko bimeze niko bimeze kandi impamvu twafashe aba bantu abantu nkubwiye nuko n'abantu bari muri ya myaka n'ubundi bafite ntuza bafite donc imyaka y'ubukure iri hejuru donc abantu baba bari hano dufite ikintu bita Edirbwend donc aho abantu batuye abantu bakuze aho niho twapfushe abantu benshi muri ya mago hatarimo abantu bakuze ku myaka 40 kuzamura 48 kuzamura so ugasanga abo ngabo niba abandi bafite ikibazo nyine bafite bashaka kurwara ibintu bisanzwe bakitaba Imana naho ubundi Covid twebwe twaravuze turayakiye ariko yaje imeze nka Spanish influenza sinzi ntabwo rero icyo gihe Spanish influenza iza ukuntu yegoje isi ariko nanone niko sudaye bigenje mbaze mbabwire epidemiologi wacu ukuriye ntuza ukuriye nyine ayo ni gahunda yo kurwanya Covid muri Sudani
ni Tegnell. Tegnell ni wakuriye itsinda ryaje kurwanya Ebola muri Afrika cyane itagiye muri Congo. Uri Ebola niwe mwibuka, Ebola virus niwe mwibuka. Yego. Yariteye ubwoba. Eh, ibyo ni kubi cyane. Agenda rigwanya ritsinda. Sasa ndavuga ahanga rero avuga ahanga nanone ndakora la même application. Ndavuga aravuga ati ngiyewe ntabwo ndi buvuze abantu kuva mu ngo zabo abagenda abanyeshuri bagenda biga amashuri yacu arafunguye kubitara abantu bagenda kwa muganga bisi zirakora ntabyo kuvuga ngo ureze saa tatu ngo baragufunga ngo baraguha fine ubuzima hano burakomeza kugira ngo abantu bubake icyo bita immunity kugira ngo abantu bazashobore gutsinda iyo virusi bwana mu ndabi. Ya mukanya nawe ndakugarukaho rwose dusoza utubwira niba ubona muri Suède abantu batayifitiye ubwoba. Docteur wumvise icyo Didas Gasana tubwiye uko babyitwayemo yewe n'impuguke mu by'ubuganga muri Suède none Docteur Nduwayo wewe watubwira ko mu by'ukuri abantu se basa nabigana ibyo muri Suède cyangwa wowe ubona hari ubundi buryo bwo guhangana n'iki cyorezo? Rega mu bihugu by'amajyaruguru y'Iburayi bya Suède, Finland, Norvège abantu bahatuye basanzwe bafite mbese nabyita ngo discipline bumva neza amabwiriza kandi bakayubahiriza. Naho mu Bufaransa na urahatuye Abafaransa urabazi ntabwo abantu bakunze kubahiriza amabwiriza cyane cyane iyo avuye mu banyepolitiki. Ikindi abayobozi bo mu Bufaransa batinya ko abantu bapfa nka biriya byo muri Suède kuvuga ngo bareke virusi yidegenye ngo abantu bapfe ariko hapfe bakeya mu Bufaransa ntabwo abantu ntabwo babyemera kubera ko higeze kuba ibintu bya sikandari byabaye kera hari amaraso bateye abantu kandi arimo sida byateye ibibazo cyane hari za hormone dukobasate bigeze guha abana barwara indwara yita malariya kuri Jacob. Ibyo bintu rero byatumye abanyepolitiki ubungubu bisonga ntabwo bashobora kuvuga ngo reka tureke virusi ijye kigenze noneho abantu bateye nubwo baba ari bakeya ntabwo bashobora kubisobanura mu baturage. Dr. Léonard Nduwayo wabwira abantu ko muri iki gihe bakwitwara gute ubafashe nk'amasegonda 30 kabibabwira bakwitwara gute kugira ngo bahatane n'iki cyago n'iki cyorezo kitarabonerwa umuti kitarabonerwa n'urukingo. Aho tugeze mu ngubo bose nakongera kubwira abantu ko nta muti dufite nta n'urukingo dufite. Wenda urukingo rwo rushobora kwenda kuzaboneka ariko nko mu mwaka cyangwa mu mwaka ibiri ariko kugeza ubu ngubu n'ubushakashatsi burabandanya ariko ntacyo turageraho. Sinshaka gutera ubwoba abantu ariko rero njye nabwira abatwumva yuko tugomba kwimenyereza kubana n'iriya virusi kuko ni virusi nshyashya hari ibintu tubiziho hari n'ibyo tutazi. Abantu nk'ubu bashobora kwirwara inshuro nyinshi ubundi muri za virusi ubundi umuntu arwara rimwe akagira antikoro ntiyongere kwirwara. Ikindi nababwira ko nyine bagomba kumenyera kwambara agapfukamunwa buri muntu wese usohotse avuye iwe mu rugo agomba kugenda yambaye agapfukamunwa. Ikindi ni ugukaraba intoki kenshi gukoresha amazi meza asanzwe isabune n'indi uyifite cyangwa se wishoboye ukagira solution hydroalcoolique. Nasho rero mbabwira rwose iriya virusi turayikurikirana hari ubushakashatsi buri gukorwa hari ugushaka umuti cyangwa se urukingo ubu cyo akora hari imiti yo bita na dexamethasone rwose itera ingufu umubiri kugira ngo urwanye iyo virusi ariko rero iyo miti ntabwo yica virusi. Tubaha na za vitamine kugira ngo tubongereze ingufu ariko rero nongere rwose mbisubiremo nta muti wica iriya virusi nta n'urukingo turabona. Dr. Léonard Nduwayo hari aho uvuze uti iki cyago cya Covid-19
ko umuntu ashobora kukirwara rimwe akakirwara kabiri akakirwara gatatu gikira kigaruka mu gihe muri Suède Didas agiye kongera kugira icyo bitubwiraho Didas Gasana watubwira atahubwo bahisemo ko bakirwara kugira ngo ukirwaye bibe bimubereye nk'urukingo kuko batazongera kuyirwara none mwebwe Dr. Léonard Nduwayo hari abigeze bayirwara bakayikira mukazongera kubakira bongera kuyirwara ndabafite rwose mu bakurikirana hari abantu babiri kandi n'abaganga bo mu Bubiligi nabo barabitubwira hari abantu barwaye rwose iriya virusi barayikira noneho barongera barayifata ahubwo icyo tuzi kugeza ubu ngubu ni uko kugira ngo ubashe kugira antikoro abo basirikare nyine barwanya indwara iyo wayirwaye ni uko ugomba kuba warayitwaye ariko yayindi bita ngo forme grave ikakuzahaza ukagira ibibazo mu mubiri mu bihaha nibwo ushobora kugira za antikoro ariko rero za antikoro ubu ngubu nyine nazo ntabwo ziba zihagije kugira ngo ushobore kutazongera kurwara iriya coronavirus ikindi navuga ni uko muri Danemark bamaze kuko hari ibintu babonye yuko ngo ntuze ngo iyo virusi yakoze mitaso sinzi ko nabyita mu Kinyarwanda ku buryo bayisanze ngo muri za pison yahinduye isura ni ukuvuga ko yahinduye isura yahinduye isura ibyo nabyo biraduhangayikishije kuko nyine hari abantu bavuga yuko iriya virusi bose ishobora kuba yarafi yavuye no muri laboratwari ariko byo ntabwo nabitindaho cyane kuko ni debat mbi cyane mu ba scientifique bose hari ibintu tutari twamenya no kwirinda mbese ubu ngubu no kwirinda kuko hari ibindi tutazi urakoze cyane Dr. Léonard Nduwayo Didas Gasana icyo kintu aho ngo muri Suède bajya bakivuga ko bishoboka ko umuntu ashobora kurwara Covid-19 akayikira ikazongera ikagaruka akayikira ikaba yakongera ikagaruka namwe aho ngaho mwumvise babivuga kuko impamvu bikubaza nuko mwavuga ko mwebwe baretse ngo abantu bayirware kubera ko ngwirwaye itamusubira ibyo ngibyo byo kuvuga ko ngo wowe kwita musubira byo ni ukwibeshya ino virusi iragaruka urumva niyo mpamvu twavuze tuti esko urafungira abantu mu rugo hanyuma amaherezo aba yahe niyo mpamvu leta hano yavuze iti reka tureke abantu bayirware bongere bayirware bapfe ntabwo nibyagenda ariko bakavuga bati mwikumire mwize kwikumira mu nzira za social distancing donc mutarukanye n'abantu donc niba ugiye kuri basi ntimubone n'abantu niba ugiye mu maresitora ntimubone n'abantu donc mwicare mugiye distance mugire ibyo niyo tudufamunwa ubishatse bikore hanyuma niha abantu uza evenema donc aba imihango nimuneza abantu 50 imipaka turayifunga ariko ntago bigeze bavuga bati mu rugo indwara n'imbaraga yaka ibiri umuntu azigata njyewe nkajye par exemple nakoze na defense ntuza degree yanjye ya kabiri kuri ntuza kuri dukoresha ikoranabuhanga kuri ishuri niko ryabishatse ariko baravuga bati ntabwo amashuri yanga yafunze amashuri abana bagiye bakiga primaire secondaire university ziriga ariko aho bishobotse abantu bakorera mu rugo nduvuga ngo ni kwa kundire abaturage bubaha leta icyerite babwiye ibyo munyeza gukorega mu kanya hari wacu tubaha leta kuko turayizera leta turayizera kitubwiye turagikora ni itubwiti social distancing turabikora ariko kuvuga ngo abantu bagwe mu rugo nk'ibura by'umugongere cyangwa se byo mu Fransa numva ko utazigiye bizarangirira byaba ari ikibazo bwana mwenda habi ya Didas Gasana ngushimire cyane
abantu mu myaka yashize bari bakuze nyine nk'umunyamakuru w'inararibonye n'ubu ngubu unyuzamo ukareba ukaba wakwandika ukaba wagira icyo ubwira abantu utanga ibitekerezo ariko muri iki gihe uri impuguke mu bijyanye n'amategeko ni nabyo wari ukomojeho ko waminuje mu mategeko mu minsi ishize aho ngaho mu gihugu cya Suède wakoze cyane rero Didas Gasana ngushimire cyane nawe Dr. Léonard Nduwayo twaganiraga wowe uri mu gihugu cy'Ufaransa uri nko ku birometero 50 uvuye hano mu mujyi mu murwa mukuru w'Ufaransa Paris mwakoze mwembi cyane rero ndabifuriza ibihe byiza yes, nawe urakoze cyane Jean Claude ya yeah, nakagaruka